cyakora ingeso zayo zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza zumve ibyanyu yuko mushikamye umwuka umwe, muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza, mudakangwa n'ababisha bo mu buryo bwose. Ubwo butwari bwo kudatinya kwanyu buri bo ikimenyetso cyo kurimbuka kwanyu, naho kuri mwe ni ikimenyetso cy'agakiza kanyu kava ku Mana, kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe mufite kwa kurwana mwambonanye, kandi ari nako mukinyumvana na n'ubu. Amen. Ka dusenge Imana. Mana mwiza ya Yesu, turaguhimbaje kino gitondo cy'uyu munsi, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo guterana wo kwakira umugisha uturukaho. Reka ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bikomeze bibane natwe, kandi umwuka wawe atuyobore muri byose, twumve kandi twumvire. Reka mwami Imana yacu ntabareke, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu tugusaba twizeye. Amen. Bongeye kandi gushima Imana, duhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Imana ishimwe. Amen. Dushimiye itorero CPG ryatwakiriye, dushimiye abayobozi b'itorero kuduha amahirwe n'umugisha wo kugira ngo tubashe gusangira namwe ijambo ry'Imana. Mana umugisha. Amen. Haleluya. Haleluya. Ahari abantu benshi bumvise amazina yanjye ubwo natangiraga, ariko nitwa Gatungo Sebineza Rodrigue, ntuye mu Rwanda i Nyamata. Tudatinze murabona ko ubu ni ubwira gatatu magana atanu, kandi turimo twiga ijambo ry'Imana igitabo cy'Abafilipi, twahereye ku murongo wa cyenda kugeza ku murongo wa 27. Kandi ndetse Imana nidushoboza nako dukomeze. Muri kano kanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga kubahisha ubutumwa bwiza. Pawulo niwe wanditse aya majambo tugiye gusoma, aravuga ngo icyakora ingeso zabo ngo zimere nk'uko bikwiye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo. Imana ivugana n'abantu izikoresha ururimi rwabo. Imana ntiyaje kuvugana nawe uvuga Ikirundi cyangwa Ikinyarwanda cyangwa Ikinyamurenge ibyo izi kubwira Igifaransa. Imana izivugana nawe ikoresheje ururimi rwawe wumva. Igihe bandikaga Bibiliya bakoreshaga indimi z'amahanga, Pawulo aje kubwira abakirisito ukuntu bagomba kubahisha ubutumwa bwiza. Arababwira ngo hari ibintu bikwiriranye byenderanye, hari ubutumwa bwiza
hakaba n'ingeso zikwiriranye n'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza buvuga kuri Kristo, uwo mwizeye, uwo wabakishije. Hari ibintu byemerana nawe, byemerana n'ubwo butumwa bwiza. Yakoresheje ijambo risobanura nka kurya wambara umwenda ukagukwiye, cyangwa kurya wambara inkweto ikagukwiye. Mwese abo muri mwambaye inkweto, mwambaye n'imyenda. Iyo ugiye kugura imyenda, uzugura umwenda ugukwiye. Wagura inkweto, wagura inkweto igukwiye. Buri muntu wese azi ko yambara nimero icyenda, yambara nimero zirindwi, yambara nimero zingahe. Iyo ugiye mu iduka ukagura umwenda utagukwiriye, cyangwa ukagura inkweto itagukwiriye, iyo uyambaye uyisubizayo. Pawulo ari kubandikira ababwira ngo burya mwizeye ubutumwa bwiza, hariho n'imyitwarire ikwiriranye n'ubutumwa bwiza. Haleluya. Hariho ingeso zemeranye n'ubutumwa bwiza, zigaragaza ko mukomoka mu butumwa bwiza. Kuko umukirisito abaho kubera ubutumwa bwiza. Nk'uko twabivuze, umukirisito atangira kuba umukirisito kubera ubutumwa bwiza. Umukirisito ari uko ari kubera ubutumwa bwiza. Wamara gukizwa rero, ukagira imyitwarire yemerana, haleluya, ikwiriranye, ibereranye n'ubutumwa bwiza. Mu yandi magambo arababwira ngo murimbishe ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ntiburimbishwa gusa no kubwumva, no kubwizera, no kubuvuga. Umurimbo w'ubutumwa bwiza ni ingeso nziza z'abizera. Haleluya. Haleluya. Igihe mwubatse hano, igihe mwubatse inyubako, abayibonye mutarashyiraho umurimbo, mutarashyiraho amarangi, mutarataka ibi bintu byose, babona ko ari ahantu hasanzwe. Ariko kugira ngo murimbishe, bigaragare ko ari byiza, mushyiraho irirange, iyi kurere igaragara hano, kugira ngo bise neza, bigaragare ko ari iby'agaciro. No mu butumwa bwiza niko bimeze. Umurimbo w'ubutumwa bwiza, umurimbo w'umukirisitu ni ingeso nziza. Haleluya. Haleluya. Niba abakirisitu badafite ingeso nziza, ni nko kubwira isi burya ubutumwa bwiza dore uko bwangize, bwangize nabi. Ubutumwa bwiza ntacyo bwamariye. Ubutumwa bwiza nizeye nakurikiye ntabwo bwampinduye, bwatumye ngira ingeso mbi. Kuri ubwo rero ukabubwiye abapagani ngo mugumiyo muri, kubera ko ubutumwa nizeye ntacyo bwamaze. Ariko iyo ufite ingeso nziza, uba urimo urata imbaraga z'umusaraba, uba urimo urata icyo Yesu yakoze, uba urimo urata yuko mu Mana harimo uruganda ruhinduka. Haleluya. Wanasifiwe. Iri jambo kandi yababwiye ngo ingeso zanyu zibe uko bikwiriye ubutumwa bwiza. Yarababwiye ngo mwa Filipi, mwa Bakristo, mwa bera bana b'Imana. Burya ubutumwa bwiza bwabahinduriye
ugene iho. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ubutumwa bwiza ikintu cya mbere bugukore buguhindurira ugene iho. Amen. Abantu benshi turabizi. Iyo umuntu yakiriye ubutumwa bwiza, iyo umuntu yizeye Yesu, icyo ubutumwa bwiza bumuhindura, buramubwira umushyitsi, bukamubwira umusuhuke, bukamubwira umuntu ucumbitse, bukamubwira umushyitsi muri ino si. Yarangiza akagira ubwenegihugu na gakondo mw'ijuru. Aleluya. Aleluya. Mwese muri abashyitsi, uwo ari we wese wizeye ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bumubwira Yesu yabwiye abigishwa ngo tumubwire abizi. Amen. Impamvu rero abakristo bitwara nk'abizi ni uko bataramenya amakuru kuko bakiriye ubutumwa bwiza bubademondemize, bubahindura abantu batarabizi, batarabakuriyose. Ariko iyo umuntu akayishimira isi akavuga ngo njyewe ndi hano ku isi, yitwara nk'uko ashatse. Ariko ibyo ntibivuze ngo ngo ube hano mu isi ntiwubake inzu, ntiwige amashuri, ntushake amafaranga, ntubeho nk'uko abandi babayeho, ntiwambare ngo ujye kwiyica nk'abandi abantu bari baje gusenga bagapfukama ku mabuye kuko baratoteza umubiri wabo musabizi. Ntabwo ari byo nashaka kuvuga. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ni uko iyo umuntu yizeye ubutumwa bwiza, haleluya, ahinduka umwana w'Imana. Iyo umuntu yizeye ubutumwa bwiza, aba umuturajuru. Yesu icyo yaje gukora hano ku isi, yaje kugira ngo tumwizeye, tuvuke mu bwami bw'Imana, tube abanyeshuri. Niyo mpamvu hano kwa Filipi yababwiye kuri 3:20 arababwira ngo naho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza kwazaza, uzaza guhindura imibiri yacu yo gucishwa bugufi akayishushanya n'ubwiza. Haleluya. Twebwe turi ab'isi inyuma, ariko umuntu w'imbere ni uw'ijuru. Haleluya. Umuntu arimo babiri, urimo umuntu ugaragara ugenda usaza, ibyo ari byo byose n'umuntu wavuze uyu munsi, umubiri w'inyuma urimo urakura usaza. Ariko umuntu w'imbere wavutse ubwa kabiri, icyaremwe gishya, uyu wakiriye iby'Imana, uyu urimo uvuga guha iby'Imana, uyu wizeye, uyu wagabanye kamere n'Imana, ahinduka mushya. Uwo ategereje kuzambikwa undi mubiri gusa w'ijuru, ariko usuba hano ku isi. Haleluya. Arababwira rero mwebwe mwizeye Yesu, aho Filipi hari abantu bari abasirikare, bari abasirikare b'Abaroma, ariko babaye abademoni bakuye mu gisirikare, bafite ubwenegihugu bw'Iroma. Arababwira rero mwebwe muzi ko muri abenegihugu bw'Iroma, umwe rero w'igihugu w'i Roma afite ibintu bibiri bitandukanye n'abandi banyagihugu cyangwa umunyagihugu wese. Agira ibintu bibiri bitandukanye n'abandi bantu bose b'abashyitsi. Ijambo rya mbere, afite uburenganzira abandi bantu badafite. Haleluya. Amen. Afite iki? Uburenganzira abandi bantu badafite. Umunsi twakijijwe, twahawe uburenganzira isi idafite. Mwese mwari tumenye. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo ababwemeye bose yabahaye iki? Ubushobozi. Muzi ibindi byavuga ngo yabahaye seritifika, yabahaye icyemezo. Amen. Uzi ko ufite seritifika? Ikibazo ni uko uba ukorera kuba umwana w'Imana. Abantu benshi uko babishaka n'imbaraga zabo, ariko ababizeye bose
Amen. Bati ababemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, yabahaye authority, yabahaye uburenganzira, yabahaye peti, yabahaye icyangombwa, igihamya kigaragaza kuko ari abana b'Imana. Bibiliya ikavuga ko abo ni bazawe n'umubiri, ahubwo ngo bazawe n'Imana. Uburenganzira dufite mu bwami bw'Imana butandukanye nubwo dufite ubwenge bw'igihugu, dufite n'aho duturuka n'aho tuba ahandi hose, dufite uburenganzira yuko turi abana b'Imana, dufite seritifika yuko turi abana b'Imana. Amen. Agakiza twasigiwe ni pase Paul ayifite agakiza kwaha ni pasiporo y'ijuru. Abayifite bashyiramo guhera, abandi abayishakisha nabo ubwo ntibarakije, ariko umuntu wese wakishije yahawe iyo pe. Dufite uburenganzira yuko turi abana b'Imana, ntituraba tubishakisha, ntituraba tubisengera, ntiturimo tubyifuza, turabifite, twabihawe kuko twizeye Yesu. Arababwira rero ubutumwa bwiza bwabahinduye ubwenegihugu. Icyo ni cyo kintu cya mbere cy'ibanze. Umwenegihugu agira, agira uburenganzira na authority, agira ububasha, agira seritifika, agira icyangombwa, igihamya ko ari umunyagihugu. Nawe dufite, arababwira dufite uburenganzira kuko muri ab'ijuru. Ijambo rya kabiri, umunyagihugu agira amahirwe, amahirwe adasanzwe. Abandi bantu bakagira agira inyungu, abandi bantu bakagira no mu ijuru nako twahawe imigisha. Amen. Muzi imigisha twahawe muri Yesu. Aleluya. Twahawe imigisha itavugwa. Bibiliya ivuga ngo Imana se w'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo nase ishimwe kuko ngo yaguhereye muri Kristo imigisha yose y'ahantu ho mu ijuru. Twahawe imigisha idasanzwe kubera ko turi abenegihugu. Amen. Mwese mwana icyubahiro, haleluya. Abazi igiswahili twaranimba tunavuga ngo nafurahia baraka zote za ulimwengu wa Aleluya. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Amen. Imigisha twahawe iyo bayemeye ko Kristo azavuga ngo se mwamwemeje iyo ntayongeye, ariko twayihawe mu kufa kwa nde kwa Yesu, ntitwayikoreye, twayihawe kubera Yesu yapfuye. Amen. Iyo niyo migisha dufite.